uhereye mu kuvuka kwabo abanyabyaha batandukanywa n'imana uhereye mu kuvuka kwabo birumvikana ko iyo umuntu amaze kuvukira mu byaha akavuka akozwe mu gukiranirwa abatandukanye n'imana rero hano paul yabyanditse neza atubwira amagambo y'ihumure mu bakorosaye agira ati namwe abari batandukanijwe n'imana kera mukaba abanzi bayo mu mitima yanyu no ku mibiri aha ni ijambo rikomeye namwe abari batandukanijwe n'imana kera mukaba mwari abanzi bayo mu mitima yanyu no ku mibiri no kubw'imirimo mibi none yiyungishije namwe urupfu rw'umubiri we ngo abashyire imbere yayo murabera n'abaziranenge mutagawa ni ukuvuga ngo iyo bigaragaye ko uvutse kandi ukavukira mu byaha ukaba ukozwe no gukiranirwa icyo uba ukeneye cy'ibanze kuko uba utandukanyijwe n'imana kugira ngo wongere kubonana n'imana uhuze nayo ukorane nayo witwa uw'imana ni uko habaho ubwiyunge habaho ubwumvikane habaho gushaka uburyo umuntu yiyunga n'imana kugira ngo noneho azashobore kuba uw'imana azagira amaherezo meza rero iyo umuntu avutse bwa mbere aba avukanye ikibazo gikomeye ndetse akaba atandukanye n'imana kandi ibimutandukanya n'imana ni amagambo dushobora gusoma mu gitabo cy'abagaratia kuko uwavutse bwa mbere aba akoze mu gukiranirwa ariko hano mu gitabo cy'abagaratia hatwereka ingeso aba afite ingesa aba afite avuka bwa mbere ariko afite ingeso ziteye ishavu ni abagaratia igice cyaho cya gatanu umurongo wa cumi n'icyenda umurongo wa cumi n'icyenda biragaragara neza ko uyu muntu avuka ni ikibazo gikomeye cumi n'icyenda rero haranditse ati dore imirimo ya kamere iragaragara ni iyi iyo uvutse bwa mbere uba urangwa n'imirimo ya kamere ugahinduka umwanzi w'imana ibikorwa byawe imibereho yawe aba ari ibyo gucirwa hiteka nicyo gituma utandukana n'impano uhereye ukivuka haranditse hati dore imirimo ya kamere iragaragara n'iyi gusambana no gukora ibiteye isoni ni nke no gusenga ibishushanyo no kuroga no kurwana no gutongana n'ishyari n'umujinya n'amahani no kwitandukanya no kwirema ibice no kugomanwa no gusinda n'ibiganiro bibi n'ibindi bisa bityo ndababwira hakiri kare ko ndababwira hakiri kare kuko nk'uko nababwiye kera yuko abakora ibisa bityo batazarangwa ubwami bw'imana noneho ijambo ry'imana riragaragaza neza ko abantu babyawe ubwa mbere bakavukira mu gukiranirwa bakavukana ibyaha bakagira imirimo ya kamere cyangwa ingeso za kamere ntibashobora kuraga ubwami bw'imana keretse gusa babyawe bwa kabiri hari umuntu avukira mu maraso y'ubupfura wendi waba ari imfura batarigeze amahane batarigeze ibikorwa by'urukozasoni na wakavukira akavukira mu maraso meza y'ubupfura mu maraso atunganye mu by'ukuri ku buryo wareba umuryango w'ibunaka ugasanga uvukamwe abantu b'imfura nta matiku bagira nta buri manganya bagira ariko ijambo ry'imana riratugaragariza ko bavuka n'imitima mibi yanduye ndetse nabo n'aboko baba bakozwe mu byaha usibye n'ibyo ijambo ry'imana ritwereka ko nabo bavuka ari abanyabyaha ku buryo n'ubwo waba ufite imico ishimwa n'abaturanyi bitakubuza ku byago bwa kabiri mu gitabo cya yesaya igice cyaho cya mirongo ine n'umunani umurongo waho wa munani hatubwira amagambo akurikira yesaya igice cya mirongo ine n'umunani umurongo waho wa munani naho haratubwira hati ni ukuri koko ntabwo wumvise kandi ntacyo wamenye uhereye kera ugutwi kwawe niko ari kwazibuka kuko nari nzi yuko wariganije cyane kandi wiswe umunyabyaha ukivuka birumvikana ko ukimara kuvuka witwa umunyabyaha eee aya makene akomeye kugira ngo wumvikane n'imana ubane nayo witwe umwana wayo umuntu wese uvutse aba ayakeneye kuko yitwa umunyabyaha akivuka kandi kubwo kwitwa umunyabyaha bimuhindura umwanzi w'imana rero cyangwa se bimuhindura utandukanijwe n'imana mu gitabo cy'abefeso igice cya mbere umurongo wa gatanu abefeso igice cya mbere umurongo waho wa gatanu hatwereka neza ko imana kubera imbabazi zayo yadushyiriyeho uburyo bwiza bwo kwiyunga nayo twebwe abatandukanijwe nayo kuko haranditse hati kuko yagambiriye kera ku bw'urukundo rwayo ko duhinduka abana bayo iri jambo rirakomeye uburyo twakwiyunga n'imana uburyo twaba inshuti yayo cyangwa tukaba abana bayo ni uburyo imana yadutunganirije kera bwitwa kubyagwa ubwa kabiri ngo ariko yabikoze kubera imbabazi zayo cyangwa se kubera urukundo rwayo kuko iyo bitaba bityo abantu bakozwe mu byaha bafite n'ingaruka ziteye ubwoba zishaririye zitabaryoheye babayeho nk'indushyi muri ubu buzima barangwa no kurwana barangwa no gutukana ndetse bakandagaza nabo bakiyandagaza barangwa n'ibikorwa by'urukoza soni kwiba kuroga n'ibindi bisa bityo ibi byose birabanduza ibi byose bibateza agaciro bibatesha agaciro ibi bibahindura indushyi bibabuza amahoro bituma batizerana mu isi ibi byose bigatuma umuntu ahinduka imbata yibibi iyi mibereho iteye umugayo iyi mibereho ibabaje niyo yesu yatubonyemo atubonyemo ku bw'urukundo rwe agambirira kuyidukuramo bituma byatumye hano handitse ngo kuko yagambiriye kera ku bw'urukundo rwayo mbese imana ifata ingamba kubera urukundo rwayo ko duhinduka abana bayo ikatubatura tubiheshejwe na yesu kirisito kubwi neza y'ubushake bwayo ibi ni ibintu yesu yakoze kubera ubushake nkabikoresheje umutima w'urukundo kugira ngo ubuntu bwayo butagira akagiro bushimwe ubwo yaduhereye mu mukunzi wayo niwe waduhesheje gucungurwa ku bw’amaraso ye niko kubabarirwa ibicumuro byacu nk'uko ubutunzi bw'ubuntu bwayo buri ubwo yadushagirijeho bukatubera ubwenge bwose no kumenya mbese imana yadukunze urukundo rutagereranywa mu gitabo cya tito ho habisobanura neza uburyo ubu buntu bujya buturema bukaduhindura abana bayo paul yabyandikiye tito mu magambo asobanutse igice cyaho n'ubundi ni icya gatatu umurongo wa gatanu tito paul yabimwandikiye mu mvugo isobanutse agira ati kuko kuko natwe natwe kera twari abapfapfa tutumvira kandi tuyobagurika turi mu bubata ribi n'ibinezeza bitari bimwe duhora eee duhora tugira igomwa n'ishyari turabo kwangura urunuka natwe twangana ngo ngiy'imibereho yacu ngiy'imibereho yacu kandi mu by'ukuri rirababaje iteye n'ubwoba umurongo wa kane nyamara kugira neza kwimana umukiza wacu n'urukundo ikunda abantu bose iradukiza itaba itewe n'imirimo yo gukiranuka twakoze ahubwo bw’imbabazi zayo idukirisha kuhagirwa ariko ku byago bwa kabiri iri jambo rirakomeye muri iyo mibereho mibi ipfuye muri iyi mibereho mu by'ukuri y'ububata itanejeje aho imbabazi z'imana nizo zihadukura ngo ikadukiza turimbata tugowe dupfuye ngo ikadukirisha ibintu byitwa kuhagirwa ariko ku byago bwa kabiri iri jambo ryo kuhagirwa rifite ubusobanuro bukomeye reka twifashishe uwifuzwa ibihe byose twumve iri jambo ryitwa kuhagirwa ari nako ku byago ubwa kabiri mu gitabo cyitwa uwifuzwa ibihe byose ndasoma petiforuma urupapuro rwa magana inani n'icyenda magana inani n'icyenda niho turasanga iri jambo ryitwa kuhagirwa ariko kubyagwa ubwa kabiri mbese umuntu uwuhagiwe aba asati aba asati hano baravuze ngo okore pantinine sisensele sininantirene inevudore foromasiyo nta kwihanako batwarabayeho ni igihe cyose hatabayeho umurimo w'ihinduka burya ku byago bwa kabiri ngo ni uguhinduka hepfo haravuze bati regiti se di kiti nepaye manto desitini hakuvu ni repeshe konove ni komfese ni abandone burya ngo gukiranuka kwa kirisito ntabwo kubereyeho gutwikira ibyaha nyirabyo adashaka kwatura cyangwa kureka mesete puransipe de vi cyitransiforme rekarakiteri ahubwo gukiranuka kwa kirisito ngo ni ihame ry'ubugingo kandi rihindura imico y'ubuntu eki dirije la kontuwide maze rikayobora imico y'umuntu birumvikana ko ibi bintu byitwa kuhagirwa ari nabyo byitwa ku byago bwa kabiri ni ibintu bikomeye bigizwe n'ingingo turashaka kongera kurebera hamwe kwanza bavuze kwihana icya kabiri bavuze guhinduka iri ni ijambo rikomeye hari ukwihana hari uguhinduka maze ayo mahame aya mahame yo gukiranuka agatangira akayobora imyitwarire yacu ibyo bise ko ibyo bise mu mvugo y'igifaransa baravuga ngo sete puransipe de vi ni ihame ry'ubugingo kitransiforomere karagiteri rihindura imico yacu e la kontuwite kandi rikayobora imyitwarire yacu noneho iyo umuntu ari ku byago bwa kabiri nuko yitwaraga bitangira guhinduka bana bimana bya bikorwa by'urukoza ya mibereho yabagaho itangira kugenda irahinduka irahinduka ukajya kubona ukabona ibyo yangaga atangiye kubikunda ibyo yakundaga agatangira kubyangura umwuka nguku uko umuntu atangira kubyagwa ubwa kabiri ariko uko inzira binyuramo bwa mbere baratubwiye ngo ni ukwihana umuntu biratangira mbese umuntu yihanate umuntu yihanate kuko mu gitabo cya yeremia igice cyaho cya gatatu umurongo wa cumi na gatatu iyo umuntu ajya kwihana nta kwihanantakindi ahera kuri iyi mvugo imana yivugiye y'ubwayo igice cya gatatu cya i remera umurongo wa cumi na gatatu hati icyo nshaka ni kimwe ni uko wemera ibyaha byawe ibyo wacumuye kuwiteka imana yawe wayobereje inzira zawe ku mana z'abanyamahanga munsi y'igiti cyose gitoshye kandi ntiwumviye ijwi ryanjye ni ko kuwiteka avuga. ubwo ijambo rikomeye turumva haranditse ngo icyo nshaka ni kimwe ni uko wemera ibyaha byawe ndetse koko mu gitabo cya Kimigani igice cya makumyabiri n'umunani umurongo wa cumi na gatatu salomo yongeye kubisubiramo ku murongo wa cumi na gatatu w'igice cya cumi n'umunani hati ibicumuro bye ntazagubwa neza uhisha ibicumuro bye, ntazagubwa neza ariko ubyatura akabireka azababarirwa kugira ngo umuntu ubwa kabiri icyibanze icyibanze ni ukwihana. kandi kwihana ni kwihananukubanza ukemera ibyaha byawe iyo umaze kwemera ibyaha byawe no kubisabira imbabazi, imbabazihano haratubwira ngo urabyaturauhishe ibicumuro bye ntazagubwa neza azahora muri ya mibereho imubereye umutwaroimibereho inaniza imubereho imuhindura imbata imibereho yo kutizerwa ntagirirwa icyizere na bene se imibereho iza n'ingaruka zimushaririye muri ubu buzima rero ariko iyo amenye ko ari umunyabyaha ibyaha bye akabyatura akabireka ijambo ry'imana riratubwiye ngo igikurikiraho arababarirwa arababarirwa birumvikana ko iyo ugize amahirwe yo kumenya ko uri umunyabyaha ndetse mu gitabo cy'uwifuzwa mu bihe byose n'ubundi harimo amagambo meza kandi akomeye atwereka rwose ko uramutse ugize amahirwe yo kwimenyaho ko uri umunyabyaha uba ugeze ku kintu cy'ingenzi ndetse mu yindi mvugo uba ugeze ku gakiza uba ugeze ku gakiza baranditse ngo tukome nikodemu ni ikigisho cya cumi na karindwi kiri kutubwira ibya nikodemu n'uburyo byawo ubwa kabiri haranditse ati tu kome ni kodemu konsantire a entirede aravi o memeti turekere poromiyede posheri nk'uko byagendekeye ni natwe dukwiriye kwinjira mu bugingo tubanje kumva ko turi abambere mu banyabyaha ku buryo baramutse bahamagaye abanyabyaha wavuga uti nigewe imbere he kugira intanga ukumva ko mu bajura mu bicanyi mu basambanyi mu bagome ibi byaha byose ukumva ko mu by'ukuri nta muntu ubigusumbya nk'uko byageneye niko demu natwe niko dukwiriye kubyagwa ubwa kabiri tukitwa abana b'imana tubiheshejwe no no kuhagirwa ariko kubyagwa ubwa kabiri ngo imana izi mano z'igiciro zo kubyaga ubwa kabiri no kuhagirwa tukavanwa muri iyi mibereho mibi y'ubuhanya ngo yabigambiriye kera ku bw'imbabazi zayo irabiduteganiriza rero inzira binyuramo ni ukwihana ukwihana bese binyura mu ukukuhagirwa bica mu kwihana kwihananonaho iyo wihamye kindi imico yawe irahinduka noneho amahame y'umucyo w'imana ngo agatangira kuyobora imyitwarire yacu iyo umuntu yihanye hari imbaraga itagaragara itangira kubimukorereka tugerageze kwifashisha uwifuzwa ibihe byose uwifuzwa mu bihe byose twumve uburyo iyi mibereho ihinduka uburyo imyitwarire yawe nuyu uyu mutwari uvanwaho w'ibyaha reka tugerageze gusoma uwifuzwa mu bihe byose twumve uburyo imana idukorera ibi bintu iki gitangaza ukimara kumva ko uri umunyabyaha ukimara kumva ko uri umunyabyaha turakomeza gusoma iki cyigisho n'ubundi cya nikodemu ariko turasoma urupapuro rwa magana abiri na makumyabiri na kane mu kinyarwanda ni urupapuro rw'ijana na mirongo itatu hari amagambo akomeye atwereka uburyo aka kaga n'irishya tujya tubigira haranditse hati mu by'ukuri muri uku kwihana, ukimara kumenya ko uri umunyabyaha ukimara kwatura ibyaha byawe kandi umaze no kwizera ko ibi byaha byawe ubikize kuko nubwo wakwihana nubwo wakwatura kandi ntiwizere ko ibi byaha ubikize n'ubundi bya byaha birakomeza bikaba umuzigo kuri weho bikaba umutwaro kuri weho keretse gusa uramutse ugize ibyo nakwita kwizera uramutse ufite kwizera umutima wawe ugaturiza imbere y'imana wizeye ko wa mutwaro w'ibyaha uwukize hano haranditse noneho ngo ukuboko kutagaragara kuraza kukakuvanaho ryashyana na wa mutwaro w'ibyaha hano haravuze hati iyo umuyaga uhuha mu mashami y'ibiti wumva urusaku rw'ibibabi n'indabyo ariko nta kintu ubona nta kintu na kimwe ujya ureba kandi umuntu ntamenya aho uwo muyaga uva cyangwa ujya uko niko umwuka wera nawe akorera mu mutima birumvikana uko ushobora kwitegereza umuyaga ukava iriya ugahinduka iriya ugakata iriya ukaza ukajya uranyeganyega amashami y'ibiti ushobora kwitegereza ibikorwa by'uwo muyaga ariko ntumenye ngo uri kuva hehe ntumenye ngo uwo muyaga usute nta n'ubundi umwuka wera iyo wamaze kwatura ibyaha byawe iyo wamaze kubivuga ni uku mwuka weroza agaterura wa muzigo wa mutwaro bagutsikaga ndetse akagukura muri bwa bubata ariko ngo ni igikorwa amaso y'umuntu atashobora kubona hano haravuze ngo ntawe ushobora kubisobanura kimwe n'uko ntawe ushobora gusobanura imigendere y'umuyaga kuba utabasha kumenya igihe n'ahantu nyaho cyangwa kwibuka ibyabaye byose mu gihe cyo guhinduka ntibivuga ko uko guhinduka kutabayeho mu by'ukuri nta nubwo ushobora kumenya ngo byabaye ngo mu ngo ingahe, ngo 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 nawe atsindishirizwa byagu bwa kabiri kuko aba yaravukanye ishyano rikomeye cyane ryo kuvukira mu byaha no kuba akozwe mu byaha hano harakomeje hati eee harakomeje amagambo akomeye kandi meza avuga ati akoresheje uburyo butagaragara nk'umuyaga kirisito akorera buri gihe mu mutima w'umuntu nuko buhoro buhoro umuntu atabyumva umutima wakira ibyiyumviro biwukururira kuri kirisito umuntu ashobora guhabwa ibyo ibyo byiyumviro amutekerejeho asoma ibyanditswe byera cyangwa se yumva amagambo y'umukiza maze mukanya kubwirarika ryahuranije ryahuranije ry'umwuka wera umutima ukishyira mu maboko ya yesu wishimiye noneho umutima ugatangira kwishyira mu maboko ya yesu wishimiye kumeze gutyo bamwe bibwira ko kuza ako kanya mu by'ukuri ni ingaruka y'igikorwa cyo kwihangana kudahutiyeho cy'umwuka w'imana kiba kimaze igihe kirekire ndaza gusa naho mbaho urugero kuko witegereje neza uko byagendekeye nikodemu kodemu ni ibikorwa byo guhinduka byagaragaye hashize imyaka itatu ndetse ugereranije uko babivuga muri iki gitabo haranditse hati muri iki cyigisho harimo amagambo atubwira ngo ni umwami amaze kuzamurwa mu ijuru ni zimaze gutatana kubera karengane nikodemu ahaguruka adatinya ntabwo nikodemu mu by'ukuri ubuntu bw'imana bwari butangiye muri uwo mwanya ahagurutse ahubwo bwari bumaze iminsi bukorera mu mutima we harakomeje hati yifashishije ubutunzi bwe agakenura itorero rikimara kuvuka iryo abayudu abibwiraga ko ridatera kabiri yesi amaze gupfa uwo mugabo w'umunyamakenga kandi wahoraga atinyatinya mu gihe cy'akarengane yagaragaye ko ashikamye nk'urutare akomeza kwizera ko abigishwa kandi abaha ubufasha bwose bwababashishije kwamamaza umurimo w'ubutumwa bwiza nikodemu bamugira igishungero kandi arenganwa n'abahoze bamwubaha kera ku bw'ubutunzi bw'isi nikodema bumukene ariko ukwizera kwaje muri we muri rya joro yavuganaga na yesu ntikwigera gucogora nshaka kugira ngo mumvire ijambo muri ngo kwizera kwavutse muri we muri rya joro yavuganaga na yesu uko kwizera kwavutse muri we ngo kwaje kugaragaza imbuto zako hashize imyaka itatu ngo igihe yesu yari kujya mu ijuru ndetse ngo ni igintu intumwa zari zatangiye gutatana bitewe n'akarengane noneho nibwo ibi bikorwa byo guhinduka kwa nikodemu byatangiye kugaragaza imbuto zabyo Bana b’Imana, aha twari turi gusoma mbere haravuga ngo umuyaga nubwo utagaragara ugira ibikorwa bigaragara kandi byumvikana uko ni ko igikorwa cy'umwuka wera kimera mu mutima kigaragarira mu bikorwa byose by'umuntu winjiwemo n'imbaraga y’agakiza. iyo umuntu yamaze kwihana no kwatura iyo mbaraga y’agakiza gakiza iza gukorera mu mutima nubwo iba itagaragarira amaso y'umuntu maze umuntu agatangira guhinduka agakunda ibyo yangaga kera kandi noneho akanga ibyo yakundaga kera hano harakomeje hati iyo umwuka w'imana yinjiye mu mutima w'umuntu imibereho ye irahinduka gutekereza ibyaha kurarekwa umuntu areka imirimo mibi ishyari amahane n'uburakari bisimburwa n'urukundo no kwicisha bugufi n'amahoro ibi ngibi rero ibyitwa ku byago bwa kabiri ya mibereho ya kera iyo itangiye guhinduka bya bikorwa bya kera iyo bitangiye guhinduka noneho umuntu aba agiye kuvukira mu mibereho mishya. ndetse haranditse hati umunezero usimbura ubwihebe kandi mu maso harabagirana umucyo wo mu ijuru nta muntu n'umwe urabukwa ukuboko gukuraho uwo mutwaro nta muntu n'umwe urabukwa umucyo umanuka uva mu bikari byo mu ijuru Imigisha yinjira mu mutima wiyeguriye imana ubwo ni bwo imbaraga itagaragara umutima mushya ku ishusho y'imana noneho umuntu agatangira kwitwa umwana w'imana noneho yamahame mashya agatangira kuyobora imyitwarire ya wa muntu ndetse mu gitabo cy'ibihamya umuzingo wa mbere ngira ngo ni aya magambo agenda asubirwamo kuko haranditse ngo atangira gukunda ibyo yangaga ibihamya umuzingo wa mbere urupapuro ni urwa magana abiri na mirongo inani na karindwi naho hatubwira ko uyu muntu atangira gukunda ibyo yangaga bitewe n'uko abavutse bundi bushya kamere ye irahinduka haranditse hati ihinduka ryagiye akenshi risobanuka nabi cyangwa se ryumvuga nabi ntabwo ari ikintu gito ntabwo ari ikintu gito ihinduka ryuzuye ry'umwuka wo kwizirika ku isi no ku cyaha maze hakabaho gusobanukirwa n'urukundo rutarondoreka rwa kirisito ubutunzi bw'ubuntu ndetse no gukomera kw’Imana kugira ngo wuzuremo urukundo mvajuru maze wite bwa mbere kuruta ibindi kubwira ubw'ijuru iyo umuntu atangiye kugundira iby'ukuri byuzuye by'iteka ryose imibereho ye yo mu gihe cyashize imugaragarira ko ihinyuwe kandi ko ishishana yanga icyaha maze afite umutima umenetse akitura imbere y'imana maze uhereye ubwo agafata kirisito nk'ubugingo n'umunezero w'umutima we yanga ibinezeza yinezereshe agakera byabinezeza byamushimishaga yanyuragamo kugira ngo anezeze kamere uwo mwanya arabyanga Yuzuwemo n'umwuka mushya urukundo rwe n'inyungu bye birahinduka kimwe n'ubushake bwe agira imibabaro mishya ibyifuzo bishya n'urukundo rwe rukaba rushya kwifuza kumubiri kw'amaso no kwibona ku by'ubu bugingo byo byari yo yari yaragiye ahitamo kuruta kirisito kugeza muri uwo mwanya bitangira guhinduka umukiza akamubera ibyishimo ndetse rye ry'ubwiza ijuru ritigeraga rimugiraho rukuruzi noneho rimugaragarira mu bukungu bwaryo bwose aryitegereza nk'ubuturo bwe bwo azabamo igihe kizaza aho azashobora kureba agakunda kandi agahimbaza uwamucunguje amaraso y'igiciro bavandimwe nguko uko umuntu ahinduka ndetse nguko uko umuntu abyagwa ubwa kabiri mu gitabo cy'uwifuzwa ibihe byose ho banditsemo ijambo rikomeye aho banditse ngo ngo sankirisite mbese ngo kirisite atahabaye ngo reba ateme eni mporuteke rote serivise neke iniforume vide iyo ngo ubwo buntu bwa kirito butahabaye ngo buguhindure ngo yaba ari umubatizo n'iyindi mirimo yose wakora ngo ntacyo ibimaze noneho iyo umuntu amaze kubyagwa ubwa kabiri ni nabwo akenera kujya mu mazi maze ya mazi akaba amufitiye akamaro kuko aya mazi ijambo ry'imana ridusobanurira neza ko aya mazi nta kindi amaze ndetse duhereye muri petero kuko ntabwo ariyo akuvanaho ibyaha ntabwo ashobora kuguhindura umutima ngo ahubwo ni ikimenyetso cy'umutima uticira urubanza petero igice cya cya gatatu urwa mbere rwa petero umurongo wa makumyabiri n'umwe haranditse hati na n'ubu amazi niyo akiba kizana mu buryo bw'igishushanyo cyo kubatizwa icyakora si uko akuraho icyo ryo ku mubiri ahubwo ni isezerano ku mwana ry'umutima uticira urubanza ribakirisha kuzuka kwa yesu kirisita aya magambo aratwereka neza ko burya iyo umuntu yamaze ku byago ubwa kabiri mu by'ukuri ngo abakeneye n'iki gishushanyo cy'umubatizo ngo kigaragariza ab'isi ko mu by'ukuri yamaze kuvuka bundi bushya uko bariba muzi n'ibikorwa bye ako kanya ko e, bisimbuwe n'ibindi bikorwa kandi mibereho niba bataragusigaga mu nzu bazi kuri ibandi baba batangira noneho kukwizera bavuga bati yamaze kubyaga byago bwa kabiri yarahindutse kwakundi kw ntabwo ariko akimeze ngo ibingi birangwa no kuba yinjiye mu mazi bishushanya ngo apfanye na, na kirisitu aho ni ukwinjira mu mazi noneho wavamo bikagaragara ko uzukiye mu bugingo bushya uko ni ko ku byago bwa kabiri ibikorwa byawe kuko baba bazi ko bihindutse noneho utangira kwizerwa ntabwo wongera kubarwa mu mabandi ntabwo wongera kubarwa mu nkozi z'ibibi n'abantu batangira kukugirira icyizere ngo uyu yamaze gupfa ku bikorwa bipfuye ya mibereho ya kera za ngeso za kamere twakomeje gusoma birimo ishyari igomwa ubujura kuroga n'ibindi bisa bityo ngo ibyo byose babaga bakuziho baba bazi ko umaze kuvuka bwa kabiri noneho uvukanye imibereho mishyashya mu gitabo rero cya yohana Yesu yongeye yabivugaho ni amagambo akomeye yohana igice cya mbere iyo byakubereye bityo uhindura izina uhindura izina ntabongera kukubara hakurikije amasekuruza ngo uri mwene runaka ahubwo ijambo ry'imana ritubwiye ko iyo ubyawe ubwa kabiri umurongo waho ni uwa cumi na kabiri haranditse ati icyakora bamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba b’Imana. rero ahangaha iyo hagezweho ntabwo uba ukibarwa hakurikije amasekuruza kuko uba wavutse ubwa kabiri ibya mbere biba bishize noneho uba witwa umwana w'imana cumi na gatatu hati abo ntibabyawe n'amaraso cyangwa ubushake bw'umubiri n'ubwo ku byago ubwa mbere ariko byigeze bikubaho cyangwa ubushake bw'umugabo ahubwo babyawe n'imana birumvikana ko ubushake bw'umugabo kuvuka ku bw'umubiri kuvuka binyuriye mu maraso iyo fenomene yigeze ibaho y'ubushake bw'umugabo n'umugore iribagirana uko wabagaga hakurikije ubwoko bw'iwanyu igisekuru cy'iwanyu amazina y'abakubyaye ibyo byose birahinduka kuko bashobora kukubarira muri ibyo bisekuru bakurikije uburyo bibayeho nabi bakurikije ibyaha by'iryo shyanga bakubara aho ngaho ntiwongere kwizerwa ariko kuko uvutse bundi bushya ntabwo bongera kukubarira muri iryo shyanga ntibongere kukubaraho amacanga ntibongere kukubara aho ubujura ntibongere kukubaraho ubugome ahubwo babona ko wavutse bundi bushya noneho ibikorwa byawe bishyashya bikerekana ko uri umwana w'imana ntibongere kukubara bakurikije cya gisekuru wavutsemo ibyo ni ibyanditse mu gitabo cy'abakora igice cyaho ni icya gatanu umurongo wa cumi na karindwi haranditse ati umuntu wese iyo ari muri kirisito aba ari icyaremwe gishya ibya kera biba bishize dore byose biba bihindutse bishya ariko ibyo byose bituruka ku mpana yiyunze natwe ku bwa kirisito ikaduha umurimo wo kuyunga n’abandi kuko muri kirisito ari mw'impana yiyungeye n'abari mu isi ntiyabikibabaraho ibicumuro byabo nubwo byari bihari nubwo byagaragaraga kandi noneho yatubikije ijambo ry'umwuzuro rero bana bimana nguko uko umuntu abyagwa ubwa kabiri mu gitabo cy'ibihamya umuzingo wa gatatu mu gitabo cy'ibihamya umuzingo wa gatatu urupapuro ni urwa magana atatu na mirongo ine na gatandatu hatwereka neza ko uramutse waravutse ubwa mbere gusa nubwo waba uri umubwiriza nubwo wagira ibikorwa runaka ukora mu murimo w'imana ariko ko uba uteje akaga karemereye ku buryo iyo mibereho iyo mibereho imeze ityo iragusharirira irakuvuna ikuvanaho icyizere kuri bene so kandi n'isi ntikwizera ndetse n'ikindi gikomeye hano haravuze ngo ubaye uyihishemo imyaka myinshi ntubyagwe ubwa kabiri ahubwo bigasa naho ari inturusu ifite imbuto za avoka rimwe na rimwe ukajya ugerageza e, kuko kristo atakubayemo n'ibikorwa byiza wajya ukora e, ni ibyo wakwihangira wehe ubwawe kuko imbuto nziza zijya zikomoka ku giti kiguteyemo ari cyo cya krisitu ibyo e, rero iyo biramutse bikubayeho ngo ujya uteza akaga itorero ushobora guteza akaga beneso gasumba akisi zabateza haranditseho ati leta yamanyaje ken doverandere osenyeri no konsiste paserema pureshera verite e adisitiribuweleze mpurimu hano hati ubuhamya dukwiriye guhamya umukiza wacu ntabwo bushingiye mu kubwiriza gusa no gukwirakwiza inyandiko zacu inivi imita seledi kirito noru buri pa ahubwo imibereho yiganiye ya kirito ntituyibagirwe ntabwo dusabwa kwibagirwa uko kirito yari abayeho imico ye kuko hano bavuze ngo lprix for être avancé en faveur du christianisme kuko iyo mibereho ngo ni igihamya gihamya yuko twamaze guhinduka abakirisito kidakebakeba ku buryo bavuze ngo un increte vilgele fait prix de monde umukirisito cyangwa se uwiyambika izina ry'ubukirisito ariko ntagira imico nk'iya kirisito ngo ateje akaga gasumba kabisi noneho bavandimwe biradusaba kubyagwa ubwa kabiri kandi inzira binyuramo twayibonye mu gitabo cy’ibihamya rero n'ubundi umuzingo wa gatatu ntigifashe urupapuro rwa magana atatu na mirongo itatu na karindwi n'ubundi bahanditse amagambo akomeye ariko kuvuga ngo iri iri maete dikerorosike enjuru resenyeri viendara nabwiwe neza ko igihe azaba azabagarutse Si aucun changement ne s'opère dans le cœur de ces orgueils et de ces il ils constateront que Ramé, d'autres fois puissante pour sauver, et également puissante pour détruire. Dans de bwo kubyagwa ubwa kabiri no guhinduka haranditse hano hati nabwiwe yuko igihe yese azabagarutse niho haba hatarabayeho guhinduka ko mu mutima kugira ngo babibone na zandaryarya cyangwa ababirarizi bahinduke cyangwa babyagwe ubwa kabiri niba hazaba hatarabayeho guhinduka ngo bazabona ko kwa kuboko kwari kubereyeho gukiza k'umukiza wacu bazabona ko noneho eh egare mapu isante puro de turuwire ngo hari igihe bazabona ko cya kiganza noneho kizaba kije kurimbura cyangwa se gusenya ni ukuvuga ngo byanga bikunze uko tuzajya tubaho mu mibereho y'ubuhanya twumva nta make yo ku ubwa kabiri no guhinduka ariho ngo ibyo bizadutera akaga ku buryo cya kiganza kigira neza kibereyeho gukiza tuzakibona ari ikiganza cyo kurimbura ba n'abimana rero mu gitabo cy'uwifuzwa ibihe byose mpasoreza reka ngerageze gusoma iki gifaransa magana atandatu na mirongo ine na rimwe niho atubwira amagambo akurikira magana atandatu na mirongo ine na rimwe haranditse ngo tuta bitide e tu porosede burede ndwire kerike opeshe dovureyeti re abandone kute ke kute hano hati akamenyero kose n'ibikorwa byose bituma umuntu ahinduka umunyabyaha bikwiriye kurekwa icyo byagusaba icyo ari cyo cyose nubwo byaba bikuryoheye nubwo byaba bikuzanira inyungu mu gihe runaka byanga bikunze muri we ho hakwiriye kuvuka amakene yo kubyagwa bundi bushya amfe de mbese ngo iyo utabyawe ubwa kabiri byanga bikunze imico yawe ihindanya izina rya kirisita rabenesiyo seleste na soreti la korudaya enome viyorare purensipe terineri diduwa imigisha yo mu ijoro ntabwo izahabwa abantu bakomeza kwica amahame y'iteka ryose kiritive enseri peshe nubwo ari icyaha kimwe waba ushonyagiza sufi poul de garadire karagiteri birahagije ngo imico yawe yonone kare egere doti repelisoni mu by'ukuri wahita uhinduka n'ikigusha ku bandi si rone zitepa asakirifiye empeye u inime viyora enee pulu epari nyera moru a enkoru aveke ikombye puridevuwaridovuriyo n'urejeteruwe donu empe she okaziyonara mudoramu niba dutinya guca ikiganza cyangwa kwinogora ijisho ngo imibiri yacu itazapfa mbega ukuntu twari dukwiriye kwamaganira kure icyaha gishobora kuzana kurimbuka k'umutima birakwiriye ko icyaha tugitinya ahubwo igihe turi abanyabyaha bimeze amajyo icy'ibanze tukamenya neza ko mu by'ukuri Imana idushakaho cya mbere ari ukuzirikana ko turi abanyabyaha tukiyumvamo amakene yo guhinduka tukareba ishyano ibyaha biduteje maze ayo makene yo kubyagwa ubwa kabiri agatuma twatura ibyaha byacu iyo tumaze kubyatura no kwizera ko tubibabariwe kwa kuboko kwiza kugira neza kw'imana kutuvanaho umutwaro w'ibyaha tukabyagwa ubwa kabiri tugahinduka tukitwa abana b'imana bavandimwe. birumvikana ko ushobora kumara imyaka myinshi mu bukirisito ariko utitwa umwana w'imana witwa umwana w'imana gusa ari uko wamaze kubyagwa ubwa kabiri ari uko kwa kuboko kugira neza kwa kirisito twagukuyeho wamutwaro n'ubwo waba warabatijwe dore ko igitabo cyatubwiye ngo ubaye udafite kirisito kwa kuboko kwe kugira neza kutaragukoreye mu mutima ngo nubwo wagira umubatizo n'iyindi mirimo runaka ntacyo byakumarira ngo ahubwo reka umubatizo uzaze uherekeje cya gikorwa cyiza cyakoze wa murimo wihinduka ry'imibereho yawe ngaho rekwimana idufashe iduha iyo mpano yo kwimenya ko turi abanyabyaha no kwatura ibyaha byacu kugira ngo dukingurire urugi cya kiganza kigira neza kidukuraho ibyaha kugira ngo imico n'imibereho byacu bihinduke dushobore kuba umunyu dushobore kuba umucyo w'isi kandi mu by'ukuri imibereho yacu ihinduke aho nsoreje ukwihinduka n'ibikorwa tugira bisimbura bya bindi twabonye byitwa imirimo ya kamere n'ubundi n'abagaratia igice cya gatanu mu gihe uwavutse ubwa mbere aba afite ingeso za kamere ariko noneho uwavutse ubwa kabiri iho ikiganza kigira neza cya kirito kimaze guhindura umutima we noneho ingeso zirahinduka makumyabiri na kabiri igice cya gatanu umurongo wa makumyabiri na kabiri haratubwira ngo ariko rero imbuto z'umwuka ni urukundo ahabaga urwango haza urukundo ni ibyishimo mu cyimbo cy'umubabaro ni amahoro no kwihangana nubwo baba bakurakaje nubwo baba bagututse nubwo waba wahemukiwe aho kubitura ahubwo urihangana no kugira neza n'ingeso nziza no gukiranuka no kugwa neza no kwirinda ibimeze bityo nta mategeko abihana bavandimwe ngizi imbuto umuntu agaragaza ngihe imibereho umuntu iranga umuntu iyo yamaze kubyagwa ubwa kabiri nicyo gituma ahinduka umugisha w'isi abera abandi umucyo n'umunyu yifuzwa aho yageraga bakamutinya ngaho mureke natwe duharanire kuba abifuzwa kandi mu by'ukuri tube abana b'imana twe kongera kubarwa muri ya masekuruza y'iwacu twavutsemo bwa mbere ari nayo atuma tutizerwa mu isi ahubwo duharanire kuba ingirakamaro no kuba abana b'imana bitegura ubwami bw'imana no kuzimana na kirisito iteka ryose mu izina rya yesu reka dushima imana cyane ku bw'ikigisho cyatugaragarizaga uburyo dukwiriye kubyarwamo ubwa kabiri dukwiriye kubyarwa ubwa kabiri mu by'ukuri tukaba abantu bahindutse mu mico bafite ingeso nziza rero katubashimire abakomeje gukurikirana kugeza ku musozo w'iki cyigisho mbere y'uko tugana ku musozo dusenga kugira ngo twakire na bya byifuzo byanyu ndetse n'ibibazo mwaba mwashoboye kugira muri iki cyigisho katubanze tubibutse inimero mushobora koherezaho bwabutumwa bugufi aba kubwohereza kuri youtube kuri cano yivugura n'ubugorozi cyangwa kabwohereza kuri mesae zisanzwe za telefone cyangwa kuriwatsap eh, ni kuri iyi nemero ya zeru karindwi munani, munani tu, anu, kari hanze yo iki gihugu cyacu cyurwandaasoutanya magaabirimoianu mirongo irindi numunani miotandatunumunani mirongo itanu na gatatu makumyabiri na gatanu karindwi rero imana ibaho umugisha mwakoze gukurikirana kuko tuba dufite umugabane munini w'abantu bari kuri conference call kandi bashobora kuva ku murongo vuba bitewe n'amayinite baba baguze byaba byiza ko dufatanya gusenga noneho nyuma yo gusenga tukaza kwakira ibitekerezo byanyu kadusenge turagushimiye cyane data wa twese uri mu ijoro ukiranuka dushimye uburinzi n'imbabazi bibanye natwe tukaba tugeze muri aya masaha duhumeka uhabwa icyubahiro udushoboze utwambike imbaraga idushoboza ku byarorwa bwa kabiri duhe guhinduka dukunde iby'umwuka twange ibya kamere tubashishe kugira ingeso zikwiriye kugira ngo tuzashobore kugira amaherezo meza tubigusabye mu izina rya yesu amen reka twongere twibutse abantu mutarava ku murongo tubibutse ko amateraniro rwose arakomeje uyu munsi dusa naho buno dushoje icyiciro cya mbere cy'amateraniro muri iki gitondo ariko mu kanya saa mbiri n'igice amateraniro rusange mwakunze gushishikarizwa mwari mwitabiriye neza muri benshi ejo twongeye kuyabibutsa rwose saa mbiri n'igice ku murongo n'ubundi mubemu uhari kugira ngo mushobore kwikurikiranira e, ibyigisho bikubiyemo ukuri kw'iki gihe kandi kubaka imitima ndetse kugakiza n'imibiri reka e, tubabwire ko aho sambiri n'igice turaba dutangiye turaza gusoza mu masaasaba rero ntimuje kure e, y'imirongo mwarimwaraye mufatiyeho kugira ngo mushobore gukurikirana ubutumwa bwiza reka noneho dusabe mwene data mbere yuko twakira n'ubundi butumwa bugufi kuko hari igihe uyu muntu ashobora kuza kuba yavuye ku murongo hari umuntu wabazaga ni amagambo yabazaga mu bihamya by'itorero amagambo wasomye avuga ngo umuntu iyo atahindutse ashobora guteza akaga gakomeye itorero uturangire aho ari utubwire ipaje maze ubundi tuze gusaba utubereye ku buyobozi bwa gahunda nako ku buhanga bw'ibyuma aze kudushyiriramo indirimbo itoranijwe kugira ngo tubone uko dukusanya ibitekerezo byanyu tuze kugaruka nyuma y'iyo ndirimbo tubyakira tubibaha reka mugenzi wacu aduhe ayo magambo yo mu bihamya by'itorero aho yasomye ko iyo umuntu atahindutse ashobora guteza akaga gakomeye itorero yabonetse ayo magambo ari mu gitabo cy'ibihamya umuzingo wa gatatu ku rupapuro rwa magana atatu na mirongo ine na gatandatu magana atatu na mirongo ine na gatandatu murakoze cyane noneho reka dusabe udushyiriraho iyo ndirimbo yatoranijwe kugira ngo tubone uko tuza kugaruka nyuma yaho twakira ibitekerezo byanyu murakoze mu wahuye ninkomyi zikaze warahinyuwe bitangaje ariko imana dukorera ikomeza kutwiyereka ushimwe mana warakoze dukuragije

ko ubuvuzi budasigaye ibihugu bik'ingurirwa twakira ukuri none dore mu migabane yose buriyo ibyo ni ibyo byavuzwe n'umuha ntuzi witwa mika saba ibisubizo datatwasanako <muchas> mezatujaimbere aduciri inziraho zitagaragarazakuje imbere imisozi ndetse n'ibibaya nz'abahurura imiruta zavuguruzwa n'umuntu wese utsinda bakugishimaka ayo ni niyo masezerano atwizozi nsinzi tuzabona

ese yaranejeje kandi azahorane imibereho yahindutse izahinduka ubuhamya budashobora kugishwa impaka ngo bushobore gutsindwa kuko imibereho yahindutse yamamaza ukuri ikagucengeza mu mitima y'abakurwanya kuruta kubagisha impaka usoma inyandiko imana ishimwe rero duhaye aya mahirwe hari ipaje mwene amaze kubwira abantu netiwaka kuri bamwe ngo yari isa n'icitse reka twongere tuyibasubiriremo ntibihamya umuzingo wa gatatu paje magana atatu mirongo ine na gatandatu ubwo niya magambo avuga ko iyo umuntu atahindutse ateza akaga karuta ka bisi bashobora guteza itorero mbese ateza akaga itorero karuta ka bisi bariteza reka rero twakire ibindi bitekerezo mwashoboye kutugezaho reka tubanze iki kibazo iki ni ikibazo ni mugenzi wacu uri kubaza reka tunasabe mugenzi wacu kwegera hafi kugira ngo ashobore kumusubiza yabajije ati ntaramutse none uwabatirijwe mu badivatiste akakira ubu butumwa yakongera akabatizwa arakoze cyane mu gitabo cyitwa kubwiriza ubutumwa niho hatubwira ko n'ubundi ku isi ubiri kutubwira ngo kongera kubatizwa ku wari usanzwe ari umudivantite munsi wa karindwi birumvikana ko abantu bahoze mu badivantite yo munsi wa karindwi bwa mbere bashobora kuba barakoze ibyaha icya kabiri bitewe n'uko bakiriye ubutumwa nuko bakiriye ubutumwa bw'abamarayika batatu rimwe na rimwe ko abantu benshi baba mu badivanite umunsi wa karindwi atari ubutumwa bwatsinze imitima yabo ahubwo bamwe baragiyemo bitewe no gukurikira imiryango yabo barabugiyemo nk'idini isanzwe nk'uko n'abandi bose bagira amadini ishobora kumukorera imihango runaka ari aderesi abarizwamo mu by'ukuri akaba atari ubutumwa bwatsinze umutima we yagenderagamo igihe cyose umucyo w'ubutumwa bwiza umugezeho akwiriye kongera kubatizwa ubwo rero birumvikana ko n'abahoze ari abadivanite bo wa karindwi wenda bihereye ku butumwa bijyaniranye n'ibyaha bagiye barakora ibyo byose bishobora kuba impamvu yo gutuma bakenera undi mubatizo bityo basaba umubatizo bakawuhabwa rero wari umudivanite wo munsi wa karindwi ashobora kongera akabatizwa amaze kwakira umucyo w'ubutumwa bwiza bw'ivugurura n'ubugorozi rero cyane ubwo twanamufashisha n'isomo riri mu gitabo cyitwa ibyakozwe n'intumwa ni igice cya cumi n'icyenda aho igihe pahuro yahuraga na bamwe mu barabigishwa ba yohana bari barabatijwe umubatizo wa yohana we baragiye mu mazi ariko igihe yabagezagaho ukuri ku butumwa bwiza basobanukiwe neza ko mu butumwa yohana yababwiye hari ubutumwa bwazanywe na yesu nawe ubwo yari yarivugiye ko atapfundura udushumi tw'inkweto za yesu ari bwo butumwa bwa yesu yari afite bamaze kubwakira igihamya cyabihamije ni uko barongiye barabatizwa kandi Imana irushaho kubafasha rero ni byiza ko umubatizo umuntu ari uhita mu kumva kandi akabisaba ashingiye nawe kuko ubona ko umubatizo yabatijwe ntacyo wamumariye ubwo rero ni ingenzi kuba ari wowe utanga icyifuzo gisaba umubatizo kugira ngo ushobore kwemerwa eee n'imana reka rero eee amagambo mwenda idataye aravuze reka abahe paji yayo mu gitabo cyitwa ivugabutumwa mu gifaransa ni urupapuro rwa magana atatu na mirongo itatu n'umunani ahanditse ngo rekomveriziyo esego de demamble do giriza divansisite eee nukongera cyangwa se nukwatura bundi bushya no kongera kubatizwa cyangwa se umubatizwa wa kabiri ku wari usanzwe ari umudivantite wo munsi wa karindwi ku bafite iki gitabo rero mu rurimi rw'ikinyarwanda n'ubundi n’icyigisho kivuga umubatizo wa kabiri murakoze mpande iguha umugisha reka dusome ubutumwa bugufi duhawe n'uyu muntu w'imana agize ati Uwiteka abahire nitwa nazari muri ya yagitarama umwigisha yakoze kuduha icyo cyigisho imana iduhe ku byago bwa kabiri muze no kuduha iyo ndirimbo kuko iradufashije cyane eee iyi ndirimbo iradufashije uyu nawe yagize ati mwaramutse uwiteka abahire umugisha arakoze kutugezaho icyo cyigisho cyiza ariko n'iyo ndirimbo muyiduhe ni israel Imana iguha umugisha nawe kandi turakuramukije uwiteka guhire abantu batugejejeho ubutumwa bugufi uyu nawe yagize ati mwaramutse ni ya kirehe mu itorero ry'aho yitwa eri iyeri turabakurikiye cyane umwigisha arakoze kutwereka uko dushobora guhinduka imana idushoboze duse na yesu imana ibidushoboze kuko mu by'ukuri buri muntu wese yumve akeneye gusa na yesu uyu nawe yagize ati murakoze iki cyigisho cyiza cyo ku byago bwa kabiri imana duhe guhinduka mu mitima yacu ni kabyeyi twari dufite n'abashyitsi mwakoze cyane turanabashuhuje nawe turagushuhuje imana umugisha, kandi n'abo bashyitsi imana umugisha bakoze ibahe gusobanukirwa n'ukuri kw'iki gihe cya none kugendereye guhindura imitima yacu binyuriye mu ivugurura kandi kukaba n'ukuri kugendereye kudusubiza ku mahame y'ijambo ry'imana uyu nawe yageze ati mwaramutse murakoze iki cyigisho cyo ku byago bwa kabiri imana ikomeze gukuza impano zanyu natwe turonkeyemo iby'umwuka mukomerere mu mwami yego nawe turagushuhuje cyane muzemiyeri imana umugisha urakoze nawe ukomerere mu mwami eee nanone hari abantu b'imana bakomeje kutugaragariza rwose ko badukurikiye ari benshi haba no kuri yutubi reka tuhasome naho ubutumwa bugufi maze ubundi tubone uko tugana ku musozo w'aya materaniro yacu mubone nuko mushobora kwitegura mubone uko mwitegura kuba mu materaniro yandi twabararikiye kandi twababwiye ko muyabonekamo ku gihe turabizi biba bigoye kuri uyu munsi wa mbere w’isabato sa bitewe n'indi mirimo muba muri bugemo iyo wenda muba mutashoboye gukora ejo kuko tuba twiriwe turuhutse ariko birakwiriye ko aya materaniro tuza kuyabonekamo kuko ni ingenzi ni ingenzi turabona kuri utubi ubutumwa bugufi butaraboneka reka tugane mu musozo kuko nta bari batugaragariza ko gusa twakurikiwe n'abantu bahari reka nsome ubu bukeya burabonetse hano harandi ntuyubagize ati yitwa fashimana alex turakwiriye ku byago bya kabiri pe kandi si urugamba rw'akanya gato ni ubuzima bwacu bwose uwiteka duha imbaraga amenaa imana iguha umugisha kandi koko imana iduha imbaraga uyu nawe yitwa jean yagize ati imana iduhe ku byago bwa kabiri noneho abandi benshi bo bavuze ngo amenaa ku bw'iki cyigisho barimo nk'uyu mushiki wacu mukabera Jeanne wavuze ati amenaa kandi imana idufashe eee no kuri iyo ndirimbo uyu nawe jean Claude nawe ati ''tushimiye kwibana namwe mu materaniro imana ibaha umugisha'' murakoze cyane kadusoreze kuri ubutumwa bwa rwa rurance nikuze wagize ati ''imana ishimwe kuko ikomeje kuduha amahirwe yo kumva ijambo ryayo. Imana iguha umugisha nawe kandi aya mahirwe imana iryo iduha kuyabyaza umusaruro koko ijambo ryayo twumvise rijye hari icyo rihinduye mu buzima bwacu bwa buri munsi reka kugana ku musozo dusenga tubasabe kandi twongere kubibutsa nyabuna kuboneka ku gihe ku materaniro tugiye gutangira mu kanya saa mbiri n'igice twongere no kubabwira ko araba ari kunyura kuri iyi radiyo rayizi akanyura kuri cano yutubi ivugurura n'ubugorozi turaba dufite ya maradiyo ya efemu turaba dufite ya maradiyo yo muri za gare aho hose haba hari kunyuzwa ubutumwa bwiza turaba dufite n'abandi bantu bashoboye gufata bimwe mu bikoresho by'indangururamajwi nko muri za sitidiyo hamwe na hamwe hirya no hino haraba hari gutambutswa ubutumwa bwiza rero ni kuboneka ku gihe kugira ngo mutaza guhomba dore ko turatangiriza saa mbiri n'igice tugasoza saa saba imana ibahire reka dusenge dusoza aya materaniro yacu y'iki gitondo witekabaho umugisha turagushimiye wa twese uri mu ijoro ukiranuka dushimiye uburinzi n'imbabazi bibanye natwe budukoreye ibyiza cyane kuko twongereye uburame buduhaye aya mahirwe yo kumva ijambo ryawe ritweretse ko dukwiriye guhinduka tukabyarwa ubwa kabiri tukaba abahebereyeho kuguhesha icyubahiro mu isi no kukumenyekanisha turakwinginze ngo aho imico yacu itagaragaye nk'ikubahishije akenshi benshi bakaba barasuzuguye ibyawe bashingiye ku mibereho yacu ubitubabarire utwambike imbaraga idutsindira kamere uduhe imbuto z'umwuka gusesekara muri twe kandi zigumeho tubigusabye mu izina rya yesu